Yes, Kigali CNN rero nongeye kubasuhuza ibihe byiza kuri mwebwe mwakanze subscribe abatarayikanda namwe reka mbabwire ni nyabuneka nimuyikande kugira ngo amakuru ndetse n'ibiganiro bitambuka hano umunsi ku munsi bigiye bibagiriraho igihe gatanu kuri gatanu. Ntibagirwe gukanda like ndetse na share kugira ngo amakuru yacu agere ku bantu benshi. Hashize imyaka 6 ndetse n'amezi 2 Ingabire Victoire Umuhoza afunguwe ku mbabazi za nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Uyu rero mudamu aho guhinduka ngo ace ukubiri n'impamvu zari zatumye n'ubundi akatirwa n'inkiko igifungo cy'imyaka igera kuri 15, uyu Victoire yahisemo inzira ishobora kumusubiza aho yarari, ndetse kandi umukuru w'igihugu aherutse no guca amarenga ko igihe kigeze ngo kwihangana ndetse no guhendahenda ibyo byose birangire. Hari umurongo rero ubukwiriye kutarengwa, ni amagambo umukuru w'igihugu yagarutseho ubwo yarari mu ihuriro rya 17 rya Unity Club Intwara Rumuri. Umukuru w'igihugu yakomeje avuga ati ko hari abahawe imbabazi bagahendahendwa ariko bikarangira n'ubundi batisubiyeho. Yagize ati nabo twababariye twavanye aho bari bafungiwe ibyaha, ugahendahenda ngo urebe uko umuntu yakongera akaba muzima, we agasubira inyuma ndetse kandi akogezwa n'abantu bo hanze ko arwanira demokarasi. Umukuru w'igihugu yakomeje avuga ati buriya nabo turaza kongera uruviri, kandi iyo uyu muntu agirwa inama afite mu mutwe arumva. Ubu ni inama njya ushaka arayumva. Ntabwo yigeze avuga Ingabire mu izina, ariko usesenguye wese aganisha kuri uyu Ingabire Victoire. Byumvikana neza ko ari Ingabire nyine yarari gukomozaho. Mu minsi ishize rero kaminuza yitwa James Cook yo muri Australia yatumiye Ingabire mu bagomba nyine gutanga ikiganiro kubiga nyine mu ishami ry'amategeko kivuga ku ngingo zijyanye n'amategeko, cyari cyahawe umutwe ugira uti amavugurura y'ubutabera muri politike mu Rwanda. Uyu mugore rero w'imyaka 56 yari yiswe uharanira demokarasi, uburenganzira bwa muntu n'iyubahirizwa ry'amategeko mu Rwanda. Iyi kaminuza kandi ijya gutumira Ingabire Victoire ikamwita uharanira uburenganzira bwa muntu, yayobeje abanyeshuri bayo bakurikiye nyine icyo kiganiro, cyangwa se bari bakurikiye, bikwira ko bibwira nyine ko uko bamubwiwe nyine ariko yaba ari. Uyu rero nanone mu gihe ahubwo Ingabire yasabwe mu gihe nyine Ingabire we ahubwo yasabwe cyangwa se yasazwe n'ingengabitekerezo ya jenoside. Igitangaje ni uburyo abahanga mu mategeko bananiwe gukora ubushakashatsi bworoshye ngo babone ko ahashize handuye, ko yageze i Kigali mu mwaka w'2010 ku rwibutso rwa jenoside ku Gisozi, agasaba ko yerekwa nyine urw'abahutu. Amagambo rero yo gupfobya byeruye rwose jenoside yakorewe abatutsi. Uyu kandi yasabye imbabazi ubwo yarari muri gereza. Kandi nanone Victoire Ingabire asohotse muri gereza yavuze ko nta mbabazi nyine yigeze asaba, mu gihe nyine hari amabaruwa y'ibyo yivugiye ubwe. Ibyo birangiye yatangiye kuzura ibikorwa bye bya politiki binyuze mu ishyaka nyine ritemewe rikorana n'imitwe yitwaje nyine intwaro y'iterabwoba, harimo nka FDU Inkingi, aho kuba uharanira nyine uburenganzira bwa muntu nk'uko James Cook University yabivuze. Ni Ingabire ugendera rero ku moko, cyane ko yigeze no gushaka nyine abayoboke bajya mu ishyaka rye, ariko agategeka ko bagomba kuba ari abahutu gusa. Bayobeje rero abantu nkana bamugira nyine
bamugira nyine ibitangaza mu gihe mu w'ibihumbi 2019 abagabye nyine igitero i Musanze bakica inzirakarengane 14 barimo abakorana nyine n'ishyaka rye. Ikibazwa n'uburyo nyine uharanira uburenganzira bwa muntu ashobora nyine cyangwa se ashobora gukorana n'abagizi ba nabi, ndetse mu bikorwa byabo akaba hagwamo n'inzirakarengane nyine. Kuva rero uyu Ingabire yafungurwa yakoresheje itangazamakuru mpuzamahanga ndetse n'imiryango mpuzamahanga mu guharabika igihugu cy'u Rwanda, ndetse yakomeje agaragaza ko ubutabera bwarwo nyine n'urubuga rwa politike ari baringa, ari ibintu biraho. Ibyo byose kandi yabikoze mu kugaragaza ko ari ntangarugero, ko akwiriye kandi gutega amatwi agashyigikirwa mu mugambi we wa politike. Imvugo nk'izi rero zo gutesha agaciro imbabazi yahawe si bishya kuri Ingabire, ahubwo umunsi ku wundi bigenda bifata indi ntera, kuko agifungurwa yavuze ko nta cyaha yakoze cyari kumufungisha, ko nta mbabazi z'ibyaha yakoze yasabye, ko icyo yakoze ari ugusaba ko umukuru w'igihugu amufungura, kuko nta mpamvu yari ihari yo kumufungisha muri gereza. Yavuze ati ntacyo nari kuba mfungiye, ahubwo ko Perezida Kagame nk'umuntu yabonye nta mpamvu ihari yatuma akomeza gufungwa. Izi kandi mvugo zafashwe nyine na benshi nko kuba indashima ndetse no kwishongora, cyane cyane ko urukiko rwari rwamuhamije ibyaha byo kugambanira igihugu agamije nyine kukibuza umudendezo ndetse no kurema umutwe w'abagizi ba nabi. Ni ibyaha kandi byari bishingiye ku bimenyetso yananiwe nyine kwisobanuraho ubwo yari ku rukiko Kacyiru, nyine urukiko rw'ikirenga. Ingabire Victoire kandi yahise akomeza ibikorwa bye bya politike abinyujije mu ishyaka ritemewe yashinze yise FDU, inkingi ryubakiye ku ngengabitekerezo ya jenoside, cyane ko yarimo benshi bayigizemo uruhare babarizwa mu mutwe wa FDLR. Iyo ngengabitekerezo kandi yakomeje kumukurikirana, kuko tariki 11 Gicurasi 2019 yafatiwe mu nama yo gushakisha abayoboke no kubashishikariza nyine kujya mu mutwe w'iterabwoba ugizwe n'ubwoko bumwe gusa. Nubwo iyi nama yabereye mu karere ka Kirehe yari yitiriwe amahugurwa, umwe rero mu bayitabiriye waje no gutanga amakuru yavuze ko Ingabire yabasabye kumushakira abandi bantu binjira mu ishyaka rye, ariko abaha agasopo ko nta mututsi ashaka. Abo yashakaga cyane ngo bari urubyiruko rw'abahutu rutagira akazi. Abatanze rero amakuru bavuze ko yasabaga umwirondoro wa buri munyamuryango mushya bandika mu umwirondoro nyine mubabarire wa buri munyamuryango, uko bari kugenda bamwandika nyine ku mwirondoro nyine wagombaga kuba urimo. Abonye rero ko ibikorwa bye bitangiye kujya nyine ku karubanda, yahisemo nyine kujijisha ahindura izina rya FDI inkingi, maze mu gushyingo kwa 2019 ayita Darifa umurinzi. Byari nanone kandi nka bimwe bavuga ngo icupa nirishya ariko umuvinyo ni wa wundi. Ikindi nanone nuko kuva ku itariki 4 Ugushyingo 2019 mu Kinigi hagabwe ibitero byahitanye inzirakarengane 14 bigezwemo uruhare n'ihuriro ry'imitwe yimbumbiye muri P5 yari irimo na FDU inkingi. Icyo gihe kandi Ingabire yari akiri umuyobozi w'iyi FDU inkingi. Ikindi nanone mu kiganiro yatanze ku muyoboro umwe wa YouTube mu Kwakira, yavuze ko u Rwanda ari igihugu kitagendera ku mategeko, kandi ko ngo ari byo byatumye Ubwongereza butohereza abimukira mu gihugu. Ubwo rero Perezida Paul Kagame yatangiraga ibikorwa bye byo kwiyamamaza mu mwaka w'ibihumbi 2022 ari Musanze, abaturage bavuze ko uzashaka guhungabanya umutekano w'igihugu
bitazihanganirwa bakoresha imvugo igira ati tuzabavuna. Perezida Paul Kagame yashimangiye ko ibyo bavuga ari byo. We rero yagiye ku ruhande rw'abadashishikajwe n'umutekano w'igihugu, avuga ko iyo mvugo ari iy'abagashorantambara. Ingabire akunze kumvikana nanone kandi ashinza leta uruhare mu mpfu z'abantu bo mu ishyaka rye. Urugero rumwe n'uwitwa nyine Twagirimana Boniface, avuga ko yishwe mu mwaka wa 2019. Ni mu bihe kandi nanone nta gihamya na kimwe cy'ibyo avuga agenda agaragaza. Ariko leta yo yavuze ko Twagirimana Boniface yatorotse gereza ya Nyanza iri Impanga ari kumwe n'undi mugororwa mugenzi we. Ubwo rero yatorokaga urwego rw'igihugu rushinzwe igorora rwabishyizeho umucyo, ariko Ingabire we avuga ko uwo muyoboke we yishwe ntiyagaragaza kandi nanone ibimenyetso bijyanye n'ibyo yakomeje avuga. Reka nanone mbibutse ko hashize imyaka myinshi Ingabire adatana n'ibikorwa bivuga ibigwi FDLR ndetse n'abambari bayo. Kuri iyi nshuro kandi nanone yumvikanye ashima umutwe wa Wazalendo ubarizwamo abarwanyi b'imitwe itandukanye yitwaje intwaro hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru. Wazalendo yavuze ati mu ijambo rye nyine yavuze ati Wazalendo nyine mu Giswahili ni abakunda igihugu. Ni ihuriro ry'imitwe yitwaje intwaro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo RDC nyine ryatangiye kuvugwa cyane. Iri huriro nyine ryatangiye kuvugwa cyane mu ntambara ingabo za Kongo zashoje ku mutwe wa M23, aho aba barwanyi nyine ari bo bashyirwa imbere ku rugamba. Usibye kuba abarwanyi bo muri uyu mutwe barimo abo muri FDLR, barimo abahoze barinda ibirombe bicukurwamo amabuye y'agaciro nk'abandi bava impande ndetse n'abandi bava impande zose zigiye zitandukanye. Uyu rero uyu Ingabire Victoire yakomeje azishimagiza mu biganiro yagiye akora bigiye bitandukanye. Mu mikorere rero yayo bitewe nuko buri mutwe uba ufite nyine umuyobozi wayo. Iri huriro nyine nta muyobozi uzwi rigira, ndetse n'abashobora kubyiyitirira nyine baba bashaka inyungu z'amafaranga cyangwa se ubudahangarwa bakura mu gukorana na FARDC. Bamaze iminsi bakora ibikorwa by'ubunyamaswa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bica abaturage b'inzirakarengane, abandi bakabakorera ibyamfurambi. Ingabire Victoire rero aherutse kuvuga ko ibikorwa bya Wazalendo ari nta makemwa kandi ko abishyigikiye. Mu magambo ye yagize ati ntewe ishema n'ibikorwa bya Wazalendo. Nakurikiye ikiganiro cya perezida wanyu ubwo yabavugagaho. Muri make ni abaturage bahagurutse kugira ngo baharanire uburenganzira bwabo, barengera imitungo yabo kugira ngo badakomeza guhura n'ibibazo. Ikindi nababwira nuko Ingabire yayoboye RDR mu mwaka w'1998. yahindutse nyine ijwi ryabo, avuga ko ubu ko ari abasigaye mu ngabo zatsinzwe n'inyeshyamba zagize uruhare muri jenoside. Babaye nyine mu mitwe itandukanye mubabarire yitwaje intwaro nka ELOIR, FDLR, FLN ndetse n'indi igiye itandukanye. Mu bihe bitandukanye rero kandi uyu Ingabire yakunze nyine gutagatifuza umwe muri iyi mitwe, avuga ko FDLR yashinzwe n'impunzi z'abanyarwanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma yo kwirukanwa mu Rwanda muri jenoside. Biyemeje nyine abanyinubwo ngo biyemeje kurwana intambara nk'uburyo nyine bwari kubafasha kongera gufata ubutegetsi. Kuva mu mwaka w'2010 ubwo Ingabire yatabwaga muri yombi, yakunze kuvugwa
uburyo nyine yakoranye inshuro nyinshi n'imitwe igamije guhungabanya u Rwanda uhereye nyine kuri FDL ndetse n'indi mitwe igiye itandukanye. Kuwa kabiri 21 Mata 2010 wari umushinjacyaha mu rubanza rwe Richard Muhumuza yabwiye urukiko rwa Gasabo ko Ingabire yakoranye na FDLR, asaba bamwe mu bayigize kwitandukanya n'abandi bagashinga umutwe wa FDI, CDC ndetse bafite muri gahunda guteza umutekano muke mu Rwanda. Icyo gihe kandi yashinjwaga na Lieutenant Colonel Nditurende Tarisisi, uyu nyine wasobanuye ko bagiranye nyine imishyikirano. Ingabire amusaba kwitandukanya na FDLR bagashinga umutwe w'abasirikare wa FDI inkingi, ndetse ko yanamwoherereje itike kuri Western Union bahurira i Kinshasa muri 2009 ndetse na Brazzaville babiganiraho. Mu biganiro byabo rero ngo bategura nyine ibikorwa by'iterabwoba n'intambara mu Rwanda. Ingabire nanone kandi mu mwaka w'ibihumbi 2010 ubwo yageraga mu Rwanda atabwa muri yombi, ntaho atandukaniye n'uwo muri 2024 kuko yakomeje umurongo we. Ikibabaje kandi nanone ni uburyo ibihugu bimwe ndetse na bimwe byamujyamyeho bikica amatwi ntibishake kubona uburyo ibikorwa bye bibangamiye umutekano w'u Rwanda, ku buryo bishobora kugira ingaruka zikomeye mu batura Rwanda. Ni Kigali CNN rero dushimira cyane iyi nkuru ikinyamakuru igihe.com ari nacyo tuyikesha kuba cyayanditse kandi kinonosoye, tukaba natwe tuyibagejejeho kuri uyu murongo wacu wa YouTube channel. Ubwira ni kanda subscribe kugira ngo amakuru mashyashya atandukanye atazajya agucika. Ntiwagirwe gukanda like ndetse na share.